Ese mwebwe izi note mwaza mwamaze kuzifataho cyangwa namwe zaravanze tubimenye? Mwabonye ko inote za mbere twatangiye kuzikoraho inote nshyashya, mwazibonye? Wenda zo zizatwemera. Nagira ngo mbabaze, ni mwebwe ayo mafaranga mwatangiye kuyakoraho cyangwa ntabwo murayabonaho? Izi note ni nshyashya, ni nshyashya, ni nshyashya. Wow! Wayibonye? Inote ya 2000 irimo imisozi n'ikiyaga cya Kivu. Wow! Irimo ikawa. Ewa, inoti ikoze neza cyane, ngira ngo muri kuzireba, twebwe twazikozeho, mwebwe mugezehe muzikoraho ngo mubitwereke. Undi muntu wabashije kuyifataho bwa mbere anyandikire muri comment, nimba atari za scam zanyu, turebe koko twemezanye nimba hari uwagize ute, hari uwayikozeho. Wayibonye? Wayibonye? Do 2000.